Uzi ko bagize n'ahantu bamuhingisha. Ntukoreho. Nawe ntunyinjirire mu nzu. Uburaya bwanyu ndabuhaze. Umunsi wagiyeyo. Jean ndakora itike ngo nzindukireyo koko. Nta tike ufite umuntu umeze nkawe. Gusa ikibazo ko wavuze ko ukeneye. Amarira ishavu n'agahinda bishengura umutima. My daughter. Mama, niba utanshyigikiye uramfata ukuboko rumwe ukurikira umuhungu wawe mugende. Oya ntabwo nagusiga mwana. Mama ari hano, umugore wanjye ari hano, umwana wanjye ari hano. Sheri mama wawe si njyewe se. Mami tuzamuke rata tugende. Wande kwese nkigende. Ase sheri wagiye worohamo. Umuhungu wawe arenda kunyica wamfashe wabigize intambara. Ariko se urashaka ko nkora kunda ntabwo ko turi mu muhanda ibyo bintu ushaka kumbwira ni urabyangira iki se? Si bavuze ngo ni uko uba ugomba kubigenza kugira ngo nyine uncaginga. Iki gute? Uncaginga. Si ibintu bikoroheje. Nyine ngo urancaginga none amashanyarazi amfate ntangire nkwiyumvemo nyine umuriro wake. Wake. Ibyo ko ari ibintu bibera mu rugo ntabwo ko bikorera mu muhanda mu mayira. Barambwiye ngo ni uko ubigenza ubu ugomba kubwira umugabo mugiye ko nanga gukore kunda. Shaka umuntu uko akoshye rwose. Nase Michel yambiye. Shaka niba na Michel bikubwira rwose arakoshye. None se twagiye tukaganira tukaganira ibintu by'urukundo rwanjye nawe biravuze ibyo mu kwa 7 tubikomerezeho. Oya nakubwiye ko ari mu kwa 12. Oya ntabwo byashoboka. Basi tugende mu hari imbere nyito tuganira ibijyanye n'urukundo kugira nyine komeze unyiyumvemo. Ese si nkwiyumvamo? Wowe ntabwo nyiyumvamo kandi utarankoraho. Ko nta muntu uri mu modoka yaratubonye. Ngaho nawe tekereza yasaga ndi gukora koriyonda yawe nkaho ndi kwikurakuza. Yambwiye ngo ubundi Michel ambwiye ngo ubundi ujye kwa n'umugabo uramureka akabanza akagukunda akakuyumvamo agukora kunda nyine wowe ukabura kunda akagucaginga amashanyarazi akinjira ukumva umuriro kuzamutse mu mubiri. Rero nshaka kumva ibyo byiyumviro by'umuriro unzamukamo uguhera ku mano kugeza ku mutwe. Ja ibyo bintu babikora bikorwa n'umugabo n'umugore bari mu rugo cyangwa bari mu buriri. Ntabwo bikorerwa mu muhanda. Ejo utazansanga mu nama ugatangira kuvuga ngo ni gukora kore. Ukazaneza abantu, sibyo? Kandi ibintu ntabwo ari mu kwa 7, ni mu kwa 12. Oya mu mvura ntabwo ngiye nabyemera. Biki? Ubu nakemera ko ubukwe bwacu bari. Mufite imodoka ari ikibazo mufite cyangwa mu kwa 12 ntibakora ubukwe? Oya pe. Usugiye guhamagarana. Nshaka guhamagara isoshe. Oya Papa Jane. Ese ushyizeho Papa Jane wanditseho ngo Papa Jane. Nanditseho Nkulanga boss. Oya uzashyiriho Papa Jane cyangwa Papa my love. Papa w'urukundo rwanjye. Jane we cyakora mvuga ni wasetsa n'uvuye gutanyina. Oya. Papa wakitabye. Allo? Yes patron. Muranga. Komera muyobo. Mukomere. Kuri nisi myinshi. Uko ni meza nanije mu rugo ndakubura nakaye naherekare nguhamagara telefone yawe yanga gucamo. Nakubuze. Ya, ubwo ni ibyo bibazo by'amarezo, nasimbukiye mu misozi ahantu mba ndi rero. Amanite bakakuyafatisha bari ikibazo. Mu misozi? Ni amahoro se? Ya, ni amahoro nasimbukiye mu majyaruguru za Rulindo. Tambwira ko wagiye kureba Vumiriya. Niba ntacyo nakubeshya rwose ubu ndi mu bice byo kwa Bavumiriya none nazindukiye. Ahubwo se wahora n'icyo wa mugabo we. Ibibazo ari ibibazo. Nagize ngereyo kase gutyo munsi y'inzu y'iwabo ahantu hari udutsina gutya ngiye kubona mbona murumuna wanjye aryamye munsi na baramukubite neza neza ameze nk'akarambo ibyo birancanga. Wiki? Hanta? Cyane pe Hanta rwose yagiye abazezenge uburimiro ku maguru baramukubitse yiryamiye hagati munsi ameze nk'akarambo. Ebawe. Muyobozi yanshanze pe unabuzeyo ncira nayo mira. Nizere ko nta kosa wakoze Nkuranga. Oya ariko Ariko muyobozi, ntabwo igihe tumaranye ntabwo nzi, ntabwo ndi umugabo uhubuka ku buryo nakora amakosa rwose. Ibibazo nibereyemo ngo nongereho ibindi bintu bidasobanutse nk'ibyo. Impamvu ni uko uburakari bwawe mbuze ngo ndabizi wa Wayahumura rwose, wayahumura. Ahubwo se ni amahoro? Amahoro ntayo nkuranga, amahoro ntayo. Ikibazo cyawe cyamaze kuzamo izindi nzego zo hejuru. Urumva? Kirakomeye, urimo urashakishwa. Urimo urashakishwa. Ntabwo ibintu twakagombye kuganira cyane kuri telefone, byakabaye byiza ubundi tubonana tukaganira, kuko byageze mu nzego ziri hejuru ku buryo bishobora no kujya mu nkiko. None se bari barimo kunshakisha? Ni ubuyobozi nyine, gusa si ubyumva bwo hejuru. Ubuyobozi bwo kugeza ni inzego z'umutekano, ni local government, ni bande banshakisha? Urumva niba nkubwiye ngo ni inzego zo hejuru, urumva harimo inzego z'umutekano, kandi nkubwiye ko ikibazo gishobora kujya mu nkiko. Ubwo rero byakabaye byiza ubundi tubiganira turi kumwe, wagerageza ibishoboka byose, wagera i Kigali ukaza kumvugisha, tukicara tukaganira kuri ibishoboka byose. Biremereye noneho, ahubwo reka ibyo narimo byose mbihagarike nitenza nihuta, ahubwo se ngusangiye kugira ngo umpe icyerekezo. We nugera i Kigali umpamagare. Sawa sawa, reka tubikore gutyo, reka mpaguruke nihuse ahubwo. Sawa. Sawa sawa muyobo. None se Vumi akunze ko nta kibazo afite? Ndabizi wowe. Ntanda ameze neza. Si uko bizi bese ibyo navuganaga nawe? Nuse bose barazana. Ntabwo mbizi Jara. Wanjye hanta ndamukumbuye pe. Jara reka mureke nigendere. Nyambira none se wagenda urakaye kugira ngo nyine umushiho ufite ushire. Ariko se Jara. Okay, ngangweye. Abanza nitegure. Misha yarambwiye umujye kuyambira umugabo. Bamshe neza tica wanjye. Ni ukwigisha. Ngaho mbwira yakubwiye ngo yambwiye ngo ujye uhagarara neza. Uri umugabo mubwire ngo nakwege ngiye kumugira gake gake. Nyine banza umbwire byose tubikorere n'ibindi yakubwiye. Arambwiye ngo atere intambwe imwe, ebyiri, eshatu, noneho tuno tuntu duhure. Noneho maze undi muyambirane. Hanyuma nyuma nyine ndashaka byose tubaze bimbwire tubone kubikora. Muyambirane nyine cyane maze undi tumukozaho ubwanwa bwawe bukore hano. Noneho tudusoma. Ngo iki? Gusomana gute? Ja, arimo aragutoza imico mibi. Ese ubundi uzanshaka gute kandi ari wowe uzajya ngo njye uri kugutereta? Ese ndi kukwitereta nkunda abagabo bigeze aho ngaho. Shaka nabo bari kugushuka ja. Ntabwo bari kunduka. Ngaho reka ngusezere. Nyine ngaho mpobera neza. Yes, we. Bimeze bite? Bimeze neza. Ese kangobaza uyinyambere bumva utameze neza. Amabere yanjye agukomeze. So wumva umeze neza. Nimba numva ari byiza. Ongera. Ko se twagira ngo hari ibyo uri kwikura. Umugabo wanjye we. Baramujyanye we, baramujyanye. Ubwo ninde mudugudu ajyanye Jani. Ja reka nkureke nigendere. Bye chérie. Noneho hanyuma ndabonye muri filime basoma gutya. Soma hano. Ariko se ja wagiye wihangana ko tuba turi ku muhanda koko. Ase ku muhanda hari umuntu uri kukureba. Umuntu ashaka kwereka urukundo ukazana ibintu by'ubuturage twagira ngo ningingiza umujyi kukurusha. Sinabonye abandi basoma. Uretse kubeshya ko wabonye shohoje abana na nyokobuje. Sibyo? Muranga naramubonye asoma. Asoma nde? Asoma nde? Kandi ntabyo urabona. Wamubonye asoma nde? None se. Ese niba ntabyo urabona kuri Nkuranga. Okay. Ja sabaye reka nkureke. Sibyo? Ayiwe ntabwo ngomba kuzongera gukora akazi n'akana Yesu we. Kubera akabizo kawe ka my love ka general bayi. Urakoze. Ego. Sawa Jane wanjye. General. Kanabikemo hano. Yewe. Chérie, uriya mukobwa ni igitangaza. Vumiriya, uburozi bwe burakora. Ntatungwe gusanga murumuna wanjye aryamye muri ziriya nsina. Ari muri situation imeze kuriya. Uzi ko bagize n'ahantu bamuhingisha. Ntukoreho. Nawe ntunyinjirire mu nzu. Uburaya bwanyu ndabuhaze. Ibyo wakoraga byose wari urukumbeye. Ko mugirana n'umugabo wanjye. Ndavuze ngo murayinjiramo ndayibatwikiramo. Ibyo njya kwivugisha. Mura ushobore kuba waranyibagiwe. Mishe ibintu nkoreye. Do. Mereza urufunguzo. N'urufunguzo rw'inzu yanjye Mura. Akwagiye utuza. Mereza urufunguzo rw'inzu yanjye nta kintu n'ikindi nshobora. Ariko Isabelle, uzajya wishinga amagambo. Ugamana na Michel koko. Njyewe uranga. Ariko warasaze. Uzajya wumva amagambo y'abasazi nk'abari ntabwo Hanta yabeshye. Ntabwo Hanta yabeshye ibyo yavuze ni ukuri. Ntabwo urabizi ko ngukunda. Bebe ndabizi tuza nkubwire. Sheri ngiye gukora gato. Tuza nkubwire. Tuza twumvikane. Kuko uryamana n'umugabo wanjye. Nibyo koko ibyo ibintu Hanta yavuze nibyo. Mura bivuga ngo yize ibyo Hanta byose yavuze ko ari ukuri. Yego. Ntabwo unyinjirira. Aho tuvuye urahazi. Nta kintu n'ikindi. Mura twarabisezeranye tunabiganiraho. Urukundo uzi ngukunda mu rufunguzo rw'inzu yanjye. Akoze Isabelle. Mereza urufunguzo rw'inzu yanjye. Niba koko ibyo Hanta yavuze ko ari ukuri ndyamana na Nkuranga, bivuga ko nawe ibyo yavuze ko ziba nta kintu n'iki na kimwe. Ariko si nawe ntabwo byarasa. Tuza. Uzirinde atangiye kurasa tumubwira ko nagiye kukubwira iby'umugabo wanjye. Niba ibyo kuba byashingira. Niba ibyo Hanta yavuze ari ukuri tubiganireho. Hanta niba yavuze ukuri ubwo ndyamana na Nkuranga nawe ntubyara. Ntiwigeze utwitaho. Nta mwana ugira. Tuza ngamba abantu tuza. Urumva ikintu Michel akubajije? Hanta ko yavuze ko utabyara koko ntabwo ubyara. Uryamana na Michel. Wowe se ntabwo ubyara nta matirisi ugira. Michel ziba. Tuza. Sibyo. Twavuye hari ahantu urumva tutaza kwiharubanda hano muri quartier. Niba urumva ibintu bya Hanta w'umusazi warozwe n'uriya mukobwa bene kariya kageni. Reba wabonye buri miro yari afite. Wabonye ahantu twamusanze. Uriya muhungu urabona bataramugize igishushumbwe. Nyine nibyo nkubwira. Ase mwe muraterwa mukitera. Arimo aratubeshya Hanta. Nyine reka nkubwire baramuhubitse byararangiye Hanta yabaye igishushumbwe. Kumenya Sheri. Mbwiza ukuri ko Hanta ari kubeshya. Bebe. Arabeshya bavuze we na Michel ko mutigeze. Arabeshya yewe. Sheri nibyo. Ntabwo nabikora. Ndagukunda urabizi sibyo? Urumva ibyo bintu nabitinyuka. Umugabo wawe ntabwo mukeneye. Ibyo Hanta yavuze yakubeshya. Ugatuza uragira ngo twitere duterwe dutwitere. Ntabwo ndabyumva neza. Niki tumva ni igiki? Hanta yarasaze. Niko umwana wari ufite ubuzima buzima afite amafaranga ari mu muryango utuje ushobora kumusanga aryamye mu mitumba y'insina hariya. Umwana ugubajwe nuko bamugize yarangiza akakubwira ngo ngende ndyamana na Michel ukabiha agaciro ugatangira kugira ngo tukunishe. Oya si ubundi wabonye ibyo avuga koko akomeje. Reba ukuntu birirwa bamuhingisha bamugize nk'urugo ry'Hanta umuntu wize amafaranga. Akira imfunguzo ariko rukagira. Umwihoreye tubaze tumuganirize. Abanza acururwa nko kwagize ikibazo. Isabelle tuzi. Akuswa ngo akira. Tuzi Isabelle. Fungura ryo mu. Akira. Tuzi buretse uzana. Isabelle tuzi. Ibintu byose Hanta yavuze nta kintu kizima kirimo yabeshyaga. Ko uri umugore wa Nkuranga nta hantu mpurira na Nkuranga ngende hano kubera wowe. Sheri. Sibyo? Utangiye kumfata gutyo koko. Sheri. Ntabwo nakemera ko bakuntwara. Nta nubwo ibintu nemera keretse hari ari wowe ubyivugiye mu magambo yawe. Sheri. Ntabwo iryo kosa imyaka tumaranye urumva irenga 20 ntabwo ibyo bintu nabyize none ahangaha. Michel uzi ko koko Hanta yasaze. Icyo kintu reka manze nakubwire none akigerageza. Uzi ko koko Vumiriya yaroze Hanta. Ibintu koko avuze koko menye atari byo. Tuzo. Yuhe uzi yuko buriya Vumiriya ashobora no kuzandogera umwana. Sibyo Nkura? Tuzo twumvikane. Ngatuzo. Yego, rati ibyo Hanta yavuze. Sheri tuzo. Michel. Rata Michel mbwira ko Hanta koko yibutse. Birase si yibagiwe rata. Nta kintu azi yabeshya. Ariko uzi koko buriya ari byo koko Vumiriya ari umurozi. Sheri watuje. Yaramuroze yamushyizemo imiti myinshi. Michel ntabwo abibonye. Ariko uzikora ibyo. Reba ukuntu amusanze urumva abutore gutyo mu mitumba urumva n'isuka mu maguru wagira ngo arimo aronsa umwana umuhini w'isuka uburimiro ku maguru. Warangiza ugatangira ugakira ibintu nk'ibyo ngibyo koko. Ntabwo yabitinyuka kumbeshya kuko uri umugabo wanjye nkunda, ntabwo waciye inyuma, sibyo chéri? Bwatuza turi mu rugo, sibyo? Chéri, sibyo rata? Ndagukunda, sibyo rata? Mishe simukunda, subizi ukuntu nkunda Nkuranga, sibyo? Ibintu byose byanjye byose ntabibura, ariko umugabo wanjye simubura. Nkura ndagukunda cyane, sibyo rata? Fungura tujye. Ngaho nkura singukunda. Ako chéri, ibyo ni ibintu Hanta rata yabeshya. Yakubeshyaga, humuriza. Mishe, sibyo rata? Yego, fungura tujye kuryama turuhuke. Halo. Iyi mega ngwino nonaha ngufitiye amakuru atariho ivumbi. Iyi atariho ivumbi. Mashyashya atarandura. Nyamenye nonaha Vumilia na Hanta bari mu byago. Ego, uraje nonaha? Ehe, nta kibazo, ngwino none. Ehe, ntajye nyuma tutanahubwi kuko ngewe urabizi ko iyo mfite inkuru umuntu agatinda asanga nazibagirwa, ubundi no kwibagirwa utuntu duke maze kumva nonaha. Sawa. Ubwo itanu natanda nyibara 5 1 3 4 5 atanyibara. Sawa. Yesuwe. Bana wiye. Nta ntagiye kubica. Mfashe nibabice we. Mana komeza ubarinde we. Umukobwa nakunda makuru. Ndaje. Mwana avuga kuti byose ngo ndi busy. Ndaje. Ariko ukunda inkuru we. Reka nzi buretse. Ugiye he? Simba kumbwire pe. Usiko ndikumva umutima wanjye wagiye inyuma. Ba wicaye hano gato nze. Keya noneho ufite anzizo nkuru z'ibyo. Sibizi se ngewe ko ndaguhana kya mwicaze rwose kavanemo n'imyanda mu misatsi yanyu y'abazungu. Ufite ke? Aho urese njye uzakwambarira nkajya imbere mu bakuru. Kandi rero mpamvu nanjye ndi kukuyikundishwa. Awi. Bisika. Cyajya kuza ukunda amakuru urese ko wari utaragerayo. Shambwira nimba Hanta barabe batamwishe cyangwa Vumilia pe. Uko ye. Ha? Nuko umuntu abavuga wenda mukagira ngo arabanze cyangwa arabasuzuguye. Ariko mega nawe urakabije. Tudatinda tutarangara Hanta akaba yapfuye. Ubu Hanta mu byose yabaje ni ubabaje wenyine kurusha Vumilia se, nturi gutekereza n'umwana we, ntutekereza Vumilia ni Hanta. Gaye umuntu atekereje umugabo nyine w'urugo hose. Bose nyine aba bafite nese cyangwa nawe ukunda Hanta. Hey, nawe utarumirwa. Uramenye. Mega uramenye bitu kuko ukuntu uje nta n'iminota 5 ishije nkwamagara ngo ruwihisha ahantu cyangwa ngo wenda bivuze ko ufashe se indege uteze ikisi. Ukunda abagabo b'abandi cyane ko none baravuze ngo n'abantu mwamwe mukora mu nkiko, mukora mu mategeko, mukunda abagabo nk'amategeko cyane cyane noneho abantu bakora mu nkiko. Hari wari waramusaye noneho dore nawe ujemo. Ngewe rero ntabwo Cyavumira azakwica wowe. Ngiye mukunda nk'umuryango kuko papa wabo yaramfashije cyane. N'ibintu amarangamutima bino byose ubona nkora nkabizanamo amarangamutima. Ntabwo ari Hanta mbikora umuryango wose ko n'ubundi mba naragiye gutanga ikirego. Ariko nazibizanyemo amarangamutima kubera papa wabo yamfashije. Urukundo rwose mba ndi kugaragaza nuko papa wabo yarunyeretse. Rero papa wabo mufitiye ideni. Nabanje kureka Hanta ngo akire ngo abe ari we uzanijyanira ikirego. Aho ngaho wenda nta ribi. Ariko nawe uje ubukabije. Nyine ugerageza emotion zigabanye zo ku bagabo b'abandi. Oya pana kuvuga ngo iby'abagabo ngo kumukunda. Ni biragaragara ko mwitayo bisanzwe. Aho ngaho kuba nsobanure ndabyumvisha. Yamfashanyira urukundo rushoboka. Rero papa wabo muba mideni ry'ubuzima. Bivuze ngo rero nta kindi kintu ushaka gukoresha usibye kumukurikiranira abana be kandi akazamo umutekano nk'uko yabishakaga. Mbwira rero bapfuye ibande Hanta yewe ndashaka kumenya ikibazo yagize. Ikibazo cy'uko bapfuye byagenze bite? Papa hari umuntu nyine bavuganye, ntabwo nshaka kumukubwira. Papa wanjye Nkuranga. Yego. Ubu rero ubwo Nkuranga amenye ko Hanta ariyo, ubu na Isabella ariyo. Bivuze ngo abantu bashaka ko abana bishe byarangiye. Nkuranga yamenya aho Hanta ari. Na nanuza. Noneho nabimenye ushatse kumwaka ko Nkuranga yagiye mu cyaro kwa Vumilia. Bahita ngo nimba ngo mu sinzi intara bavuze. Rero bivuze yuko ntagera mvamo. Ibaze Isabella nagerayo. Barabica. None se None wagiyeyo? Jean ndakora itike ngo nzindukireyo koko. Nta tike se ufite umuntu umeze nkawe? Gusa ikibazo ko wavuze ko ukeneye. None tike byanya byo ufite ubu ibibazo bimeze bitya nawe urabyumva. Mbonye itike nazindukiraho mu cyakare batarabageraho ngo babice. Itike se ushaka ni angahe? Kubageraho ubwo babagezeho. Ushaka amafaranga angahe se ubu bose? Kugerayo nangahe nibyo wakifashisha? Kereka mbonye nka 60. 60 yuzuye. Nkategamo nkanagurira utwenda duke Hanta nkabashyira. Tukabikora izuba ritararenga kuko niturangayeho gatoya nimba babagezeho. Umva rero ngiye kubwira ibintu. Mbwira. Megan. Megan we. Nkwamage kangahe Megan? Aka. Megan nanone. Ya sake yigeze kubika. Megan 4. Megan 5. Ngiye kuguha amafaranga. Wewe winsekera. Mega ngiye kuguha amafaranga n'amafaranga. Uretse. Ntabwo nanjye ngiye kuguha amafaranga. Ngiye kuguha amafaranga nari narabitse. Ni ay'ubukwe bwanjye. Ibishyingiranwa, ibirongorwa. Kugira ngo ubyumve neza. Ibirongorwa byo gukora ubukwe mariage bibibi. Amafaranga kwa 7 ndaguha 60. Wowe umpa amafaranga 60 cyane. Ese urayafite wowe ujya unizigamira buriya? Ndizigamira cyane. Ariko harambwiye ngo ugira ngo kakantu ngo ugende ujugunyamo amafaranga bamaye baranamemba rigano. Ndabika nkabika nay'ubukwe. Mega nayiki? Ubukwe bwawe. Mega ni nayiki? Ubukwe bwawe. Urakoze cyane. Kuyaguha ni nko kuba nguhaye ubukwe bwanjye ngo ubishyire mu biganza byawe, ni ngaho nkugurije umugabo wanjye, nkugurije generali mu biganza byawe. Kanze nguhe generali. Ufite ibibazo? Urayafite. Aha. Jabona uri kugana byandi byawe. Wabona babishyizemo ifiriti. Aya mafaranga amaze sinjya noga cyane ko noga nka 3 mu cyumweru cyangwa wenda nka 1 mu cyumweru cyangwa 3 wenda iyo nagize isoko. Kuko yarabazemo hano rero iminsi myinshi. Hano habaye umweru cyane. Hako ntabwo njya nyakuramo. Niyo wanyambira gute niyo wankoraho ntayo wakumva. Amafaranga ni 60 bifunze. Wagira ngo bana yabonye ushaka kuyiba. Ntabwo mvuze ko uri umujura ariko bihuranye ko ari nako nyafite. Megan ngo amafaranga yanjye. Uyu ni umugabo nguhaye ngutijije. Megan uramuka ngo donda yavumye. Ipuni batayansubize. Uretse. Oya biravamo ahubwo reka nyavume kugira ngo uzayansubiza. Aya mafaranga ndayavumye. Uyu mugore aramuka atamabaye amafaranga yanjye njyewe mana amafaranga uzamugaruke mu buzima bwose buri kwiriye isi uzamugaruke ujye umuga ati nsubiza Jane nsubiza Jane nsubiza Jane nsubiza Jane. Aya mafaranga nguhaye nyavugiyeho ipu. Hari imyenda ya Hanta kumwitaho mega uzansubiza amafaranga yanjye. Jane reka mbanze nagunyagwe koko nkunda Hanta ari inshuti yanjye bakunda. Mana yashoboza nzakwishyura aya mafaranga ariko nzakwishyura kandi vuba. Ehe. Karama. Aya mafaranga. Yego. Kari inzara yakwicaga uyafite mumu hari uyafite. Yego. Na sheri wanjye yari hano general nanze kuyakuramo kandi yaguriye amafata nayanyweye nawe uranguriye. Nakubwiye ngo ubu ni ubukwe uyu ni umugabo wanjye. Cyagiye inzara nasangaga ikwiciye hariya. Yego. Aya mafaranga ndi buyubahe. Yego. Kuko nawe wari wayubaye cyane. Reka tujye gukemura ikibazo cya umugabo wanjye. Ariko se mwa bantu mwuko mwagezeho mukagira impuhwe koko. Reba nabuze umugabo wanjye kubera izina Vumilia. None na Hanta reba ibyo murimo kumukorera. Ubu koko mwagezeho mukagira impuhwe koko mukagira impuhwe za kibyeyi. Ibi ni ibintu se mama. Ndakumva nanjye ari njyewe nkurikije uko nsanzwe niko natekereza, ariko uyu muryango nta kibazo na kimwe ufite pe, nta kibazo dufitanye. N'ukuntu umeze uko nguko mami reka mbibwire, kugira ngo mami reka mbibwire, uretse ko usanze musanze niviriye guhinga, Nkuranga yansanze hariya nani wari utuntu kwitekerereza, nta kibazo abantu dufitanye rwose. Reka kubishyiramo wibigiraho ikibazo. Ni umuryango mwiza unezerewe, ni umuryango wamfashije mu buzima nari ndimo mu gihe abampigaga ari amaraso yanjye, aba baranyakira barandwaza banyakira uko ndi. Vumira yemera ko mba umugabo we, ntibuka nta n'urwara rwo kwishima, nta n'igiceri cy'ijana dufite, barabyumva. None aba bantu bavuga ko mfitanye n'ikibazo kimwe, babasaba imbabazi iki ngo bandike? Kuko byararangiye noneho mwakagira Imana mwe nta kibazo ufite, ariko se n'ukuntu umeze uku nguku meze nte mwana wa nta kibazo mfite ndakomeye. Ariko se reka nkwibarize wa mubyeyi we, usibye ko umwana wawe yari afite ikibazo cyo kutibuka, usanze ubu hari imyaka arwaye, hari amavunja, kuba yagiye mu murima na Vumiriya nurega bagomba gukora. Umwana arindwi inzara ntabwo arindwi imirimo, agomba guhinga nyine akajya arya ikijumba akamenya aho cyaturutse ko ari mu mbaraga ze, akanywa uwo mutobe akamenya ko ari uko yaciye ibitoki akabyenga byavuye mu mbaraga ze. None icyaha kirihe? Uratinyuka kuvuga ngo umwana wanjye ukuntu yari ameze uko ameze ngo nta cyaha kirimo? Umwana wawe ni umwana yewe reka nkwihorere. Warebye akantu ko kumuha, nta kintu ufitemo umpe ndumva nshonje. Iyo umuntu yayuye rimwe rwose nawe jya utekereza. Abagabo basonza vuba nese ngiye ko nari kwayura kuva mu gitondo. Reka rero nkubwire Vumi, aba yakoze, iyo umuntu yakoze ararya, muzanire. Mama nkubwire ibintu Nkuranga intambara ashoje. Nibyo byari bisigaye we. Awi mwana wa ayiga mwana ayo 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 Yesu waye mwana wa nuko ndiye ntakarabye se ndanabyibagiwe se ndacyari umwana kurwara inzoka. Icyondo cyo mu murima nta nzoka gitera, iryo mu rugo birirwa bipfa ubusa. None mwana mujye mubimena nyine. Nese ngiye si byo ndiye mami, hari ikintu twamenye dufite ahubwo mwana reka turye wiririre mama. Uri kubabazwa nuko birakunyuze. Sinakubwiye ngo uzajye urya gahoro, ntabwo uramenyera kurya ibijumba. Abantu babi. Mwese mami ubabajwe nuko ndi kurya. Ibintu byose biramenyerwa. Ahantu rero turya ibijumba n'ibishyimbo, ese nta dushyimbo nta n'utuboga, ariko kuko ibintu byaraye. Ariko mama ibi biryo turya bitari amafiriti mwebwe murya, kuko tubirya tutabitamo amarira, twishimye tunezerewe, turi umuryango unezerewe, turi umuryango wishimye unyuzwe n'uko turiho, nta kibazo. None nawe urarira, ubu se urarizwa ubundi umuntu arira uwapfuye, wowe urarira ngo turye ibijumba. Nkanitamirire ma, ihorere urire. Ibyo byirwa bipfa ubusa bimeneka, ariko wabana koko, ariko bana koko. Ariko n'ibi ni ibintu. Erega baravuga ngo aho urukundo ruri ipfurya batanu. Nta kijumba, nta firiti, byose si bijyamo. Ntacyo nakongeraho nyine ubu ntacecetse. Uharira nyir'ubukozwe mu nawe bateruranye nake. Umva mami, uretse kurira mama. Mami, bakuzanire nawe ikijumba. Wamuzaniye. Hari icyo nari musigiye. Mbabara nta bijumba byanyu nshaka. Ntabyo mbasa. Mama, yakubikase kwa nakeza. Aha. Ibintamba nari mvuyemo iyo mbwirirwa nibwo bari kwishima. Nibuse ko umuhungu yaranyishe ntariyeho. Birahagije ibyo mbonye. Keretse yaza amaze kurya kino kijumba ngo urebe ngo ndamunigana ifuro noneho. Akagereza nakubona. Yararangiye we. Mami, bakuzanire se amazi. Yararangiye we. Amazi ari se yarayepfiriya mu gishanga. Shariza n'amazi ni mwe kirimo kirandika. Amazi ari mu gishanga nawe. Nta kibazo. Yari kandi mukange kugomba ku isoko. Ngwiki. Reka ajya ku isoko y'amazi aturuka mu rutare niyo meza. Ari amazi aturuka mu rutare n'amazi none. Mureke nigendere. Ntabwo ibi bintu nabyihanganira.